Yesu ashimwe. Mugoroba mwiza kuri twese. Ni umunezero kuza guhura n'Imana mu mugoroba. Ibihe byiza Imana ikunda gusura abantu bari mu gihe cya nimugoroba muri aya masaha. Ikaza igendagenda mu mafi ya nimunsi. Ndashima Imana kubw'uyu mugoroba. Kongeye kubona amahirwe yo kuza imbere yayo mu nzu yayo. Dawidi niwe wavuze ati nkunda kuba mu nzu y'Uwiteka, natwe turabikunda. Iyo habayeho ibibazo nk'ibyo tumaze nk'iminsi cyangwa se n'ubu tukiri kumwe na byo, ntidushoboye kuboneka mu nzu y'Imana, kuri twebwe twumva ari igihombo. Ariko iyo twabonetse mu nzu y'Imana twumva ari umunezero. Ijambo ry'Imana tumaze gusoma nshatse gutinda w'uyu mwanya ni ririya riri mu rwandiko Pawulo yandikiye Petero yandikiye abantu icyo gihe cye mu gice cya gatatu umurongo wa 14 avuga ngo nicyo gituma bakundwa, ubwo mutegereje ibyo ukwiriye kugira umwete wo kuzasangwa mu mahoro mutagira ikizinga mutagira umugayo mu maso ye. Mukwiriye kuzasangwa mu mahoro mutagira ikizinga kandi mutari umugayo mu maso y'Imana. Umutwe w'ijambo mwise tugiye kuganiraho uravuga ngo Yesu aje yasanga umeze ute. Yesu aje uyu munsi yasanga umeze ute. Umwami wacu Yesu Kristo ajya gusubira mu ijuru yasize ateguje ngo nzagaruka vuba. Ntabwo yigeze atubwira vuba ukureshya, ariko ibyanditswe byera biratubwira ngo igihe kiraguze ngo ndetse bwenda guca ngo kuruta igihe twizereye. Ni ukuvuga ngo vuba irushijeho kuba vuba uyu munsi wa none, kandi icyo gihe nanone turiho tumutegereze. Yaratuburiye abakozi b'Imana baratuburiye baratubwira ngo icyo gihe azagarukiraho kiri vuba, azaza atunguranye, azaza nk'uko umujura ashobora kuza kwiba. Umujura yaje kwiba arabanza akagenzura kuko mwasinziriye, akagenzura yuko ntawe umureba, akagenzura yuko ibyashyizweho ngo birebe uza kwiba. Yone igihe hariho biriya bikoresho bijya bireba abantu binjiye baje kwiba, bikarinda amazu, bikarinda ibikoresho by'abantu, ubutunzi bw'abantu buri umujura akabanza akareba ko ibyo ngibyo bitamubona, agatungurana, akazi igihe abantu batamwiteguye. Niko rero Yesu yavuze ngo nzaza mutaniteguye, nzaza mu gihe kimeze nko kubatungura nk'igitunguranye, ariko mube maso. Ntabwo mwebwe mukwiriye kuzasanga musinziriye, kuko mwebwe mugomba guhora muri maso. Abasinziriye ni abantu bo mu mwijima. Mwebwe ntabwo muri abo mu mwijima ngo muzatungurwe, mugomba guhora muri maso. Aha rero ni ijambo ryatubwiye ngo mugire umwete wo kuzasangwa mu mahoro mudafite ikizinga kandi mutari umugayo mu maso y'Imana. Ejo bundi nigeze gutaha nimugoroba, nagiye mu rugendo, noneho tuza kugera ahantu hari ambuteyaje, imodoka zisa naho zafatanye, nta yindi mitambuke. Kandi amasaha yo kugera mu rugo yari hafi kudufata, byari saa moya kandi hasigaye isaha imwe tukiri kure ngo tugere mu ngo zacu. Abantu batangira kumva bose babuze kwihangana, abaturiye inyuma mbona baduciye impande,
baducana hariya dusigara mo hagati bageze imbere basanga nabo ngabo hepfo nabo babikoze nk'uko imodoka zirahagarara aho hantu rero twari turi yewe nawe mujyamo wagera kuko nahageze aho hantu twari turi hari ukiho amagambo menshi aho twari kumwe mu modoka bari abantu b'imana bakikijwe nk'uko nanjye nkikijwe ntangira kuganira abo bantu bagenda mu mpande nabo bashobora kuba harimo abakristo bakikijwe nabo batangira kuvugana amagambo atoroshye n'umuntu umwe asohoye ijambo rikomeye atukundi wo hanze ntambe muba mubona ibimukora nk'igiti aramututse n'undi nawe aramututse aho twari kumwambaho natwe dutangira kwibaza ngo turagira mu mwute tugiye kurara he ibi ni ibiki aba bantu bameze bate amagambo mubi yo kwivovota no kwivovoterana ariko polisi yaraje ishyira ibintu mu buryo imodoka irazereka noneho zimwe zirahagarara izindi zirahagarara itanga akayira zinyuramo zisa n'izirekuranye turatambuka kandi twageze mu ngo zacu amahoro ariko mu kugera mu ngo zacu amahoro twayibaje iyo yesu aza cyane abayasanze tumeze gute iyo yesu aza cyane aza muri ya magambo twari turimo aza muri ya mitima yacu yari ihagaze aza muri kwa kwivovotana ndetse rimwe na rimwe yari no gusanga abantu bateranye n'abandi bakobwa iyo yesu aza kiriya gihe byari kuba bimeze bite ako ni akantu nkoroheje gusa ariko nawe ushobora gutekereza mu gihe cyawe ujya ubamo uri mu rugo uri mu kazi uri mu isoko aho ucururiza uri mu modoka ugendana n'abandi hakabaho igihe kikagera ugasa nkaho wibagiwe yuko uri mu rugendo ugasa nkaho wibagiwe yuko buri gihe cyose ugomba gusanga witeguye ugomba gusangwa uri maso utagomba gutungurwa iyo yesu aza yari gusanga umeze ute aha rero ni rya jambo naryumvise nkaryumva uko imana ishaka ko turyumva ngo muhore muri maso mugire umwete wo guharanira kuzasangwa muri mu mahoro mugire umwete wo kuzasangwa mudafite igizinga uyu mwenda nambaye murabona ko ari umweru hagize ikintu kingwaho cy'amavuta cy'ibara rindi ritari umweru mwabona hariho umwanda mwabona bidasukuye wagombaga gusa uba waje aho icyo kintu kiwanduza nubwo ari akantu gato ariko ubona wanduye ndetse n'uwakubwira ngo wambaye wowe ngo si mwambara ntabwo mwambara kuko ntabwo ukeye ntabwo umeze neza mu gihe umwete wo kuzasangwa nta kizinga ni ko umwami wacu yesu kirisito ari we ashaka kutubwira muri uyu mugoroba umwami wacu arashaka yuko twese abagize umugisha wo kumvira ijambo ry'imana duhora twiteguye aho turi hose duhora twiteguye mu mirimo turimo yacu isanzwe duhora twiteguye mu ngendo tugenda duhora twiteguye aho twicaranye n'abandi twiteguye kuko tutazi umunsi uwo ari wo kugira ngo naza aho yaza aho ari ho hose muri bibiri wabuze ngo azaza kandi ntabwo azatinda ngo asange turi ngo asange nta kizinga asange nta mwanda ziriya modoka tugendamo iyo imvura iri kugwa bijya biba ikibazo ku muntu utwaye akabona ntabona imbere ariko bayikoze bashyizeho akantu gakubita amazi vuba na vuba gakubita amazi ku buryo agatonya kakagwaho kagakubita agatonya kakagwaho kagakubita ureba agakomeza akareba imbere neza muri twebwe hagombye kubaho igituma tubona hari ikitameze neza mu bugingo bwacu kikavanwaho uwo mwanya ndashaka kubabwira
yuko amaraso ya Yesu Kristo ari ameze nkamo kano kakura kori ya mazi amaraso ya Yesu Kristo niyo yeza umutima wawe ugahoroneye buri gihe cyose niyo yeza umutima wawe imbere y'Imana ugahora ukeye uko byaba bimeze kose aho waba uri hose ukabona ukeye Imana yakubona ntujye w'umugayo ugira umwete wo kuzasangwa mudafite igizinga kandi Imana itababuraho akantu kose k'umugayo burya umugayo ikizinga cyo ni uko ikintu giteye ikizinga urakibona ukabona imiterere y'ikintu ariho ikibazo ariho tanki ariko umugayo ni urubanza waciye urubanza waciye urubanza umugayo uri kuvuga ngo ntabwo ari byiza umugayo uri kuvuga ngo hari mubi amakosa yagaragaye cyari ikizinga ariko ku Mana kibaye umugayo mugire umwete wo kugira ngo mutagire ikizinga cyatuma Imana ibabona mu gihe runaka ikabagaye ntidukwiriye kugaragaraho umugayo imbere y'Imana kandi kugira ngo tutagaragaraho umugayo imbere y'Imana ni uko kuba amaso kwa buri gihe mu gihe tutabizi ko twatungurwa tube maso buri gihe cyose nayo magambo mabya magambo wa ryajambo ryajambo kunga rya kuzamutsemo ukavuga ngo ijambo rizamutsemo rije gute mugira umwete wo kugira ngo mutagire ikizinga mugira umwete wo kugira ngo Imana itakureba ikakubonaho umugayo muririmbyi yaravuze ngo Yesu ubwo azagaruka tuzamurebesha amaso asate tuzamurebesha amaso asate ahabwo nitwe tuba tumureba ariko noneho na mara tureba Yesu yari kutureba arabona tusa dute Yesu aramutse agarutse uyu mwanya yabona usa ute uyu ni umwanya wo kwisuzuma ni umwanya wo kwibaza nanjye niho nibaza ngo Yesu agarutse none aha ngaha yasanga ameze gute yasanga meze nte mugire umwete wo kutajyaho ikizinga icyo ari cyo cyose uriya mwanzi wacu satani wahora ari maso kandi wahora yubikiye ngo ashaka kugira ngo aducocomere yubikira nk'intare agira ngo aconcomere umuntu wese ugiye kurangara aducocomere kandi uko aducocomera ni ugutwanduza ahora ari maso ko atwanduza yanduje Eva murabizi yanduje n'abandi benshi arabanduza mu gihe abantu barangaye abari maso uwo bari maso uwo urarangaye ubona kugendaho kandi agenda ari maso maze igihe rero uwo urangaye akakwanduza umusaza umwe yakunze kujya tubwira kera ngo yicaye hafi y'ikizenga cy'ibiziba maze uko umwe muri wo mugenda munyura hafi aho ngaho akagenda akubitamo ibiziba bigutarukiraho hari ibijya bikubwirira utanabitekerezaga ukumva urimo urakora ibintu uravuga ibintu uratekereza ibintu urareba ibintu uri mu bintu utatekerezaga ariko bitagukwiriye mugire umwete wo gukuzaho amaraso ya Yesu Kristo aracyabikuraho mugire umwete wo kwezwa mugire umwete wo gutunganya mugire umwete buri gihe cyose mutazasangaho ikizinga muri iyi minsi twari turi mu rugo nagiye reba nanatekereza ngasanga abantu rimwe na rimwe ubukristo bwabo bwari bubeshejweho n'uko baboneka nk'aho mu rusengero kubera ko baboneka mu rusengero kenshi ahari yenda ijambo rivuga buri cyumweru rikabakangura ahari yese n'amateraniro yo mu cyumweru hagati akabakangura ahari se na za repetisiyo ziba ari abaririmbyi bahoramo mu cyumweru inshuro zingahe nazo zikabakangura guhura n'abandi bikagukangura ariko muri kino gihe abantu bagiye mu rugo ubona basa n'aho bagiye ahantu kure y'aho bakangurirwaga wambaye icyo wakagura kwa kurarangara nibo pastor
yang betul ni ati. Harapan wajib aku, nunggu cuma itu, bisa nak objek fuyam. Bagi yang mudi ni, bagi yang muzik mu, mudi birimu. Hari ni jangan wajib mana kita tu, ni mudi rumah itu, boleh tengok ni terus aku. Eh kerana kita di show aku bawa, tak kita cuba opsi, kita tu mudi kau. Ibu ini dia orang suka aku, boleh buat kami mana. Amafaranga tuya kolera wajiru mukisha tuya bona ayo ni tutanaya bonye ayo kutufasha kuba ko tuya bona kuba na kose ibintu turabibona ibyo byose ni ibyo yagushaka ariko ni mugira umwete mukore ikintu mudashobora kubonesha imbaraga zanyu ariko kitwa ubugingo kandi kubura ubugingo ni ibintu by'akanya gato nk'uko turimo tuvugana ubu ngubu ushobora kurangara gato y'ubugingo bwawe ukabura Imana kakuleka kushiru wanza kukua wanita huu mkaya kujiru mnete huu sangwa yuda fitu mkaya kumama ulea mga huu uituwa yonu kwa sewe mwitari kapa uchayo ni kisho jamile na mtekeleza huu na huu ndiwa mtekeleza huu sanga yonu haa hangu ni mwena ime tunja tupe ya mungu ya ameza Yona haa witeke kongo, jenrujine neo, kwa mtugudu mundini. Ibija hachao kiala sabu mtani ikerao, yoni imani hivuga, imani yacho, ijike kongo nimi kongo pia hano kuhisi vitakijizi. Kani maranyisha nukwa jenu mri imuka. Niyo mamana, itangiteke kukamila wangwayo, awapo lezebo sikereyaye waye meye wakachizu kwa wakendra kuwa wangwayo, Mwabiri zinja kachisa, maza niwa mwana kwa chile kachisa, kwa hita wakila, bachika, satamusha wakubali mwurisha. Imana nisha wakubali mwurimuka. Hauta shakubwa sabachiswa. Ninawa mwabili tasha zayu kundi newe, nungu wako zinja habibi njishi, kwa kiyara kiri nipere ima na kiri mungani, ina shakubali mwurimuka. Numutuwa ni wawe, wawe hundi, kumerele nani, wawe hundi ya magagumabi, wawe hundi kumerele nani, wawe hundi kukuka, wawe hundi kukumunisha mahoro, imana nishaka kwa nimbuka. Nishaka kwa mama, akarama, kwa wano mjingo. Ano kukira wano mjingo, wakiria kumenya, imuzi, wameni ukachizwa, na wakiria kuhimenya. Harisha kwa nikomba kukufuwa kwa nikamunjao, akameni ukuri kufuwe kumana, Chiyemo, ukama mwunina, unyamune kwa kweani, kwa imansha kuhe na kujina mwono kujimbo mwara. Mworeo yona ya hawe, yotejeko, mwajeni kwa mwini. Aliko kwea kwa wata kichibazo, mara wanuwa, batamu bata kundana, ada kuhunda, mama taba kundelangana kwa mwiriya yuki, ya shope kwa wala wazi uko kuga, na wanu muna ashubi na wa Yahudi wa shura kwa wala kutani ya ndibara kila na niwazo vikabara mu kwera kwa niwazo akumatipari ya wanu na wanzi watu takwa kwenye kuwa ni njiza kima takwa mwenye kuja kuwa kumbira na wanu wa wakome takwa mwenye kuwa kumbira ni wafe, wafe mwenye hapia wea nisha kuwa kuchukua kufa alikimara namu nila kuchukua kufa Abantu bose bereyima nawo kubabarirwa. Abantu bose bereyima nawo kubona gakiza. Unawo wigira umuri murisha ubugome bwo mu mutima wawe. Niba wumva haramuka kubona. Ha, yona ni rusoye kumvise. Ati cyo nyako ndaje rwose. Aya cinye me afate inzira. Aho kujya muri ya nzira yahamagariwe mu ajya mu yindi nzira kugira ngo ahunge Imana. Aho ahunge Imana. Kuraja hirishu wa isanga, hirishu wa jahasu wa isanga huu. Ahungi ya mwusu wa zangimana. Nono leo, alimu hiyo zari na hungi imana. Imana ya musazi, na hoya hungi imana ya musazi. Kani na imana, iza mungu ya imana, ukopila ku imana, iza nilivazo, mnaho wa nani mula ya umaza, alimu mungu kwa kata, alimu hama mungu nilivazo. Alikicha mungu, isi jambo kwa asomi mungu, ajam asi, Alisinzira. Kuburyo umuntu umwe ku
umuntu umwe muri ubwo bwato yaje ngo we wamenya bitotsiwe. Iyo umuntu ari muri bya bihe byo gusinzira nawabwiraga mugani, iyo umuntu ari muri bya bihe byo kudamarara, iyo umuntu ari muri bya bihe byo kutaba amaso, iyo umuntu ari muri bya bihe byo kutagenzwa neza no kurinda ubugingo bwe, iyo umuntu ari muri bya bihe yakurikiye uko isi bigenda abavuga aravugana nabo, abirukana arirukana nabo, ari mu bihinda nk'uko n'ibindi byose bihinda, arasinziriye. Abisi baramubona bakavuga ngo umunyabitotsi. Niba abisi bamuciriye urubanza ko umunyabitotsi, Imana iramutekereza ite? Noneho rero icyo nshatse kubabwira, tujya tubera nka Yona rimwe na rimwe, ni ahantu ba bandi bamubajije ngo ni kuba mugabo, ngo uri bwoko ki, uri muntu ki, tubwire uri we neza, atangira ubuhamya rero. Ati njyewe nitwa Yona, njyewe ndi umuheburayo, njyewe ni umuntu wubaha Imana. Nabumvise ngo ni umuntu wubaha Imana, nyamara aciye mu nzira irwanya Imana, irwanya icyo Imana yamutegetse. Yesu yaratubwiye ngo ni munkunda muzitondera amategeko yawe. Haleluya! Ni munkunda muzitondera amategeko yawe. Noneho uyu muntu arimo arahamya ngo njye ndi umuheburayo kandi ngo nubaha Imana, afite ubuhamya umuheburayo ndetse nubaha Imana. Ubiheruka ryari? Uri urajya he? Ugeze he ubu ngubu? Uri mu mico ubu ngubu? Ijwi ry'igisho ry'Imana rigusanze, ariko nubwo rigusanze aho hantu wasinziriye, urimo urahamya ngo nubaha Imana, ndi umuheburayo. Tujya tumera nka Yona rimwe na rimwe, tujya tumera nka Yona rimwe na rimwe, tukibagirwa yuko twagiye gusinzira dusinziriye kure y'Imana, tukibagirwa yuko turi kure y'urukundo rw'Imana, tukibagirwa yuko twavuye mu by'Imana dushaka ngo twagiye mu bindi, ariko tukagumana bwa buhamya. Nawe navuze ngo ndi umwangirikani, ndi uwo mu idini runaka, ndi uwo ndirata amadini yanjye, ndi uwo ndirata gukorana arimo, ndi uwo ndirata amatsinda arimo, ndi uwo ndirata itorero shingiro ryanjye, ndi uwo ndirata imirimo y'Imana cyangwa se itsinda ry'abantu b'Imana mbamo. Ariko kuba mu itsinda runaka, kuba mu itsinda runaka si byo bigiye kuguhesha kwemerwa n'Imana mu gihe urimo. Kuba uri umuheburayo ntabwo ari byo bigiye gutuma Imana ikureba neza. Oya! Arongera ati njyewe nubaha Imana. Arubaha Imana kandi amaze kubwira Imana ngo ntabwo najyayo. Hari ibintu byinshi Imana itubwira kwikorera. Imana yatubwiye kubwira abo barimbuka ngo tubabwire bo kurimbuka. Ukuri uko kubikora simuzi, ariko ni itegeko ry'Imana. Yesu akavuga ngo nimunkunda mugomba kwitondera amategeko yanjye. Na wagasoma amwe mu mategeko y'Imana. Yesu Kristo arimo abwiriza ku musozi muremure ngo yazamutse umusozi, arongera afatika abagisha baramwegera ngo aterura amagambo ababwira abahiriwe, arangije abasubirira amwe muri ya mategeko, arababwira ngo barababwiye ngo ntukice, yee ntukice. Ariko noneho niwe nababwira ngo n'umuntu ureba umuntu akamwivugiza ikibi yarangije kumwica mu mutima. Birashobora no kuba bicaye mu mutima turimo kugenda mu nzira, n'umuntu ureba umwana akavuga ngo wagicucuwe ngo akwiye kujya muri Gehinomu. Inshuro zingahe tubwira abantu bacu ngo wagicucuwe? Inshuro zingahe tubwira abari baturage b'abana bagira ngo wakinduwe? Wakinduwe. Nta muntu w'Imana, Imana yari mu ishusho yayo, ukwiriye kubwirwa nanjye nawe ngo ni ikintu, ni igicucu. Ubu ngubu akwiriye kujya muri Gehinomu. Nimunkunda ukwiriye kwibwira amategeko yanjye. Nimunkunda. Arongera arababwira ati barababwira ngo ntimugasangane. Ariko njyewe ndababwira ngo urebye umugore akamwifuza yarangije gusambana nawe atari mu mutima. Abasambanyi tugendana nkanjye bangahe? Abo turi kumwe hano hari urusengero tubana muri urwo rusengero basambana mu mutima ni bangahe? Nimunkunda mukwiye kumvira amategeko yanjye, kugira ngo Yesu aho yaza hano hose atazadusangamo ikizinga tukagira umugayo. Kandi
wa Yesu Kristo aracyafite imbaraga aracyafite ububasha bwo kutweza gukiranuka kwacu kose. Amategeko yarasobanuriye arababwira ati mujye mukunda abanzi banyu. Yesu Kristo arababwira ngo mujye mukunda abanzi banyu. Uriya mugabo witwa Yona byari byananiye gukunda abanzi be, ati mujye mubakunde mukunde abanzi banyu. Ndetse mwabwira ngo none se nimukunda ababakunda gusa muzaba mushinja abapagani, kuko n'abapagani nabo bazi gukunda ababakunda gusa. Ujye mukunda abanzi banyu, ukwanga aho kugira ngo umuvume umusabe umugisha. Mujye mukunda ababana, mujye mubabarira nk'uko nanjye nabababariye, aba ariko namwe mujye mubabarira. Ariko iyo ugiye kubabarira uvuga ngo aha mwana wa Yesu Kristo, reka mubwire mukuri uyu muntu ntabwo nkwiriye kumubabarira. Urabizi nawe, uzi ukuntu bikomeye yankoreye, uzi ijambo rikomeye yambwiye ribi, uzi ibyo yampemukiyeho. Uwo muri aho ngo oya, ibyo byihorere mwami wanjye, byihorere uzambwire ibindi, ariko byihorere. Nimunkunda munyumvire amategeko, muzumvire amategeko ya Mungu. Wakunda ute Yesu? Wabwira Yesu ute kumukunda kandi agutegeka kubabarirwa utababariye mu mutima wawe? Umuntu umwe turaganiriye tuvuganye ibyo by'ibibazo by'abantu n'abandi, arambwira ati oya bishyire uyu ngiyi ibyo byo kubabarira kanaka. Ehe, asaba amazi imbere ajya mfukame, namara kumfukama imbere nibwo nzashobora kumubabarira. Ariko Yesu ntiyakubwiye ngo uzamubabarire yagupfukamiye, yaravuze ngo mubabarire gusurekera aho ngaho, ibindi bisigaye bizatugira imbere. Mubabarire ekura abantu bari ku mutima wawe utarababarira muri kano kanya. Umwami arakubwira ngo nimunkunda ugomba gukora ibyo ushaka. Ibyo ushaka ni uko hagati muri mwe bwawe n'imbabazi. Ibyo ushaka ni uko mu mitima yanyu huzura n'imbabazi. Ibyo ushaka ni uko mu mitima yanyu mutabone ko ari umugayo wo kwikorera umutwaro w'umuntu mu mitima yanyu. Umwami wacu Yesu Kristo ni uko atubwira. Yona rero ati jyewe ni umuheburayo, jyewe ni umuntu rwose ukunda Imana n'ubaha Imana n'ubaha Uwiteka. Ariko nta kuntu yubaha Uwiteka kuko yarangije kubyica. Uwiteka nigihe tugine newe jyewe ati ndaguhunze, ntabwo yubaha Uwiteka ahubwo arimo arasuzugura Uwiteka. Kandi usuzugura Uwiteka arikuriraho umujinya w'Uwiteka. Reka tuba wikururiraho umujinya, reka tuba kubonekaho umujinya, reka twumvire Imana, reka twumvire amategeko y'Imana. Turebe icyo Imana itubwira. Ikindi tugire ubuhamya bw'uyu munsi. Njyewe ndashima Imana kubera ko nakijijwe kera rwose, murabona ko umusaza nakijijwe rwose ndi umusore, kandi igihe twakizwaga icyo gihe twagendaga imisozi, twararirimbaga ngo tumanuke imisozi tuzamuke indi. Ariko uyu munsi bimeze bite? Yego, mu gihe cya kera niko byari bimeze, ariko icyo Imana ishaka si ibya kera. Imana irashaka ubuhamya bw'uyu munsi. Uyu munsi umeze ute? Twararirimbye, twaragenze, twarakoze, twarabuze, noneho ibuka umwaka ushize. Ibyo umwaka ushize byararangiye, ejo hashize hararangiye, ahakomeye ku Mana nawe ni none n'ejo. Tujya tubona abantu bagira iminsi mikuru tukababwira ngo umaze imyaka myinshi ufashe Imana, imyaka umaze waragiriye Yesu akayikubara ku mumane myinshi, akakubwira ibyo yakoze ku mumane myinshi, ariko ibyo ngibyo ni ibyarangiye, igifite agaciro kuri wowe ni none n'ejo hazaza. Mugire umwete wo gusangwa udafite igizinga, mugire umwete wo gusangwa utari umugayo, kugira ngo ubone uko mureba n'amaso Imana yacu ushobore kuyibona, kandi ayibone babone itabacira urubanza. Ibyo rero bizakemurwa n'iki? Rero ushaka kugira amasozi, bizakemurwa n'iki? Umurongo wa 18 hariya twasomye, umurongo wa 18 haravuga ngo ahubwo mukurire mu buntu bw'Imana no kumenya Yesu Kristo umwami wacu n'umukiza. Mukurire mu buntu bw'Imana no kumenya Yesu Kristo. Aho kugira ngo dukomeze guhunga Imana, ahubwo turusheho kwegerana n'Imana cyane, tuyegerane mu masengesho,
tuyegere mu gusoma ijambo ryayo, tuyegere mu kuganira mu gutuma tuganire mu buhamya, turusheho kubana n'Imana cyane. Uko tuba turushaho kubana n'Imana cyane, igihe cyacu kinini twe tubanamo n'Imana, turuzuramo ubuntu bw'Imana muri twe. Nitwuzuramo ubuntu bw'Imana bukatwuzura muri twe, tukarushaho kuzuramo Yesu Kristo. Yesu Kristo akavuga ati mbarimo mwese neza namwe ndimo neza. Icyo muzashaka gukora cyose muzagikora, kandi icyo gihe muzaba muhagaze nk'uko Imana ishaka ko muhagarara. Icyo gihe ubwenge bwanyu buzaba buri maso. Iyo mwuzuye Yesu mwuzuye ubuntu bw'Imana, nta mwanya wo kuzuramo amatiku uboneka hagati muri mwebwe, nta mwanya wo kuzuramo imanzi uboneka hagati muri mwebwe, nta mpamvu yo gusinzira uboneka hagati muri mwebwe, kuko mwuzuyemo ubuntu bw'Imana n'Umwami wa Yesu Kristo. Mureke twuzure Umwami wa Yesu Kristo mu mitima yacu. Umwuka we natwuzuye, twongere twuzure Umwuka Wera, duhore twuzuye Umwuka Wera, duhore twumva ko iby'Imana ari byo bisohoka muri twebwe. Wa muntu ubana na Yesu gutyo ngo imigezi y'amazi y'ubugingo ngo idutubiza muri kugenda ugashaka kuko Umwuka Wera. Iyo migezi nayo igisohokamo, nusohokamo igisohotse muri wowe iteka ryose kiba ari igihumuriza, muzasanga mu mahoro. Amahoro ni ikimenyetso kitwereka yuko tumeranye neza n'Imana. Amahoro ni mu mutima no mu rumbu iyo afite igitondo waturutse mu mahoro ukagenda hanze ari mu mahoro. Nubwo haba hari ibibazo, nubwo hari udukikije, nubwo hari izi ntambara twumva hirya no hino, nubwo hari ibindi hari ibindi ibiguca intege n'ibibabaza n'ibibura, ariko muri wowe amahoro yawe akomeze kuzura. Ubwo ni ikimenyetso ngo uri kumwe n'Imana neza. Ni ikimenyetso ngo nta mugayo Imana iri kubonamo, kuko iyo hari ikibazo amahoro yawe urayabona. Ayo mahoro yawe rero ni akubera igipimo kikubwira ngo tunganye ibi kugira ngo ubane n'Imana amahoro. Mureke rero dusenge Imana twibaza ngo Yesu Kristo ugarutse wasanga ameze gute? Yesu Kristo ugarutse mu mwuka wasanga ameze gute? Kandi ubwo Imana ikwereka utameze nk'uko ishaka kumera, bikubera umwanya wo kuvuga ngo ngaho amaraso ya Yesu Kristo ntantunganye, kugira ngo se n'ubwo Imana ishaka konsa usenge Imana. Turagushimiye Mwami wacu Yesu Kristo, kuko ubuntu bw'imbabazi zawe ntabwo ushaka ko hagira n'umwe wahinduka. Muri twebwe waduhaye ubugingo, kandi ubwo bugingo waduhaye n'ubugingo nyabugingo buzatugeza mu bwami bw'Imana. Ubwo bugingo rero waduhaye ushaka ko tubutakaza. Niyo mpamvu haboneka mu ijambo ryo kutuburira nk'iri ngiri, dukangura imitima yacu tuhugukireho, tukurebe kandi twirebe natwe. Ibyo twibonamo Mwami ubonye ko bitakunejeje bitubabaje rwose, utweze imitima yacu mibi, utweze mu bitekerezo byacu, utweze mu ngeso zacu, kugira ngo ibyo dukora n'ibyo tuvuga bigaragaze rwose ukuri kuri muri twebwe, kuko twakwakiriye kandi tubifite mu mitima yacu. Tubabarire ibyaha byacu, tubabarire intege nkeya twagize, tubabarire ibyo twakoze bitari byo, kandi twisabe imbabazi dusabira na bagenzi bacu abatashoboye kuza uyu munsi ahangaha mu rusengero, bashobora kuba bameze nk'uko turiho tubivuga muri kano kanya, basinziriye mu bitakunejeje, basinziriye mu biguteja babatesheje agaciro, kandi bigatuma bizanira umugayo kuri wowe. Bababarire Mwami, kandi ubakangure kugira ngo twese nk'itorero ryawe turusheho kujya imbere, tujya muri bwa bwami bwawe, muri ya nsi nshya no muri rya juru rishya, aho tuzabona iteka ryose. Turabigusaba kwa Yesu Kristo Umwami wacu. Amen.